Hello guys, meze mute, kizera yuko udukurikiye umeze neza. Mbahaye ikaze kuri channel yacu ya Hello guys. Nimba utarakora subscribe, kanda kuri iyo buto yanditseho subscribe, ukore like, share, ibikundira, nacyo ntabyo ntacyo bitwaye. Muri aka kanya rero ikintu tugiye kwiga, tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kongera umuvuduko wa telefone yawe. Ubu ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri tugiye kurebera hamwe ni mu buryo ushobora kongera size ya telefone yawe, icyo bita storage. Hari abantu benshi usanga wenda telefone ye isanzwe ifite yararimwe kuba ifite gigabyte wenda 32, noneho ugasanga ashyizemo application nk'eshatu gusa, nta video nyinshi afite, ariko wareba ugasanga umwanya usigaye w'ububiko bwa telefone ye nka gigabyte imwe cyangwa se megabyte 200, nta kintu gikomeye cyangwa se kinini yaba yarashyize muri telefone ye. Ibi rero tugiye kubirebera hamwe uburyo ushobora kuba wakongera iyo size ya telefone yawe. Uburyo bwa mbere tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kongera umuvuduko wa telefone yawe. Icyo ukora twihuse uzana muri setting, yo muri setting ya telefone yawe bitewe na telefone ufite. Ushobora gusanga icyo bita about phone hano hasi cyangwa se iri hejuru. Njyanjye rero ni hano hejuru handitse my phone. Turakanda, tukimara kuhakanda uramanuka hasi ureba handitse build number, hasi build number. Ahantu mbere yuko tugira ikindi kintu dukora, iyo utarakanda na rimwe wakanda inshuro zirindwi kugira ngo ubone gukomeza ibyo tugiye gukora. Nimba warakanze izo nshuro zirindwi ubwo urakomeza. Njyewe njye narakanze. Iyo wakanze izo nshuro zirindwi baguha ino message yitwa noni, baguha message ivuga ngo you are a developer. Iyo wabirangije kwakanda baguha message ivuga ngo no need, you are already a developer. Yes, ubu ngubu twakomeza noneho. Ndizera ko abantu mwumvishe neza. Iyo umaze gukora ibyo ngibyo usubira inyuma. Usubira inyuma ukajya ahantu ujya muri additional setting. Tujya muri setting ya telefone. Ujya muri setting ya telefone yawe. Bitewe na telefone ufite ushobora kubona handitse additional setting cyangwa se system. Turazana muri system, muri system ya telefone yacu. Kubera yuko ahandi twakanze inshuro zirindwi, niyo mpamvu hano hasi hahera handitse developer option. Tuzana muri developer option ukakanda ukamanuka hasi. Harimo ibintu byinshi cyane, byinshi. Okay, twageze. Murareba ahantu handitse window animation scale. Hakaba n'ahandi handitse transition animation scale, animator duration scale. Ahantu rero ni kuyitondera. Ukanda hano handitse window animation scale. Mu busanzwe njye nari nabikuye, mu busanzwe haba harimo animation scale rimwe gukuba, nibyo bisanzwe birimo. Yes, noneho icyo ukora kugira ngo telefone yawe yongere umuvuduko, uraza ugakanda kuri animation off. Animation off, ibyo ngibyo tuba tubirangije. Ni ibintu byoroshye cyane. Okay, iyo ubisoje rero garuka inyuma ubi. Icyo tugiye kurebera hamwe noneho ni icyo kongera storage ya telefone yawe. Babandi usanga bafite amatelefone arimo
bakubwira ati storage is full kandi nta kintu bigize kuba wayikoreraho cyane dore aho bituruka nanga icyo dukora uzana handitse app management hano hasi handitse app management kakanda iyo maze kwakanda kika tubanze turebe ubusanzwe temo storage ingana gute abona ko muri internal storage fitemo total space ya gigabyte 32 izo izitarakoreshwa ni gigabyte 2,556 kugira ngo murayibona neza adusubire hano muri app management app management tuzana muri app setting kakanda murabona zino application mfite muri telefone yanjye application nyinshi cyane noneho icyo tugiye gukora ni iki hano uraza ukareba application ukunze kuba wakoresha cyane katubwinda kamera uza hano handitse storage and cache kanda tukaza hano hasi handitse ntabwo ukanda kuri clear storage ubu ukanda kuri clear cache kakanda bona zivuyeho kagaruka tugenda kuri cam scanner storage and cache abona muri cache dufitemo kilobyte 14,185 cache ni file zikreatinga mu gihe uri gukoresha iyo application izi file rero na zitwara umwanya ariko nta n'ikintu ziba zimaze muri telefone yawe niyo mpamvu ugomba kuzisiba kugira ngo telefone yawe ikomeze igire ububiko buhagije birima wenda na Instagram Instagram ufite kantrebe ubona ko kashe ufite megabyte 40,471 tuzisibe subira inyuma tugire turebe Facebook dufite megabyte 56 za kashe tuzisibe subira inyuma turebe telegram mfite megabyte 202 tuzisibe turebe whatsapp mfitemo kashi 5 megabyte 5 whatsapp business zano muri storage and cache ifite megabyte 46,475 tuzisibe tuze kuri youtube search and cache cache mabona ko ifite megabyte 600 tuzisibe delete cache YouTube abona byonyine kugira ngo izayigaragaze byaje cache tuzisibe kandi maze kuzisiba asigaye izi ngizi kuri ayandi ndakeka ari izi tuje no kuri iyi ngiyi ndabona niyo ifite sayite tuje no kuri bebe kuri foyini
megabyte 76 tuzisibe tagi reka dusoreze kuri ya notepad tuzisibe ok reka noneho dusubire ahandi kuri storage yacu turebe nimba cyahindutse koko. Ok, byahindutse urabona yuko mbere nari mfite available storage ya kabiri n'ibice none ubu ngubu mfite gigabyte eshatu bahera kubona uburyo bushobora kongera size ya telefone yacu. Ikindi ushobora kuza hano muri RAM hano muri RAM murakoze cyane mu buryo nashaka kubereka uburyo ushobora kongera umuvuduko wa telefone yawe cyangwa se n'uburyo ushobora kongera size y'ububiko bwa telefone yawe. Babandi rero mwabaga mufite telefone ifite wenda gigabyte enye washyiraho ifoto imwe ugasanga barakubwira ngo storage is full, ndakeka ari ubwo buryo mwajya mukoresha kandi burizewe. Izo file za cache mujye mwibuka kuzisiba kuko nta kintu ziba zimaze muri telefone yawe, ni ugutwara umwanya w'ubusa nta kindi. Murakoze cyane, niba utarakora subscribe jya kuri channel yacu. Hello guys, ubundi kandi subscribe nibigushobokera, kandi like kuri video zose twagiye dutanga, kore na share ku nshuti zawe n'abandi bantu bose. Tugiye kukugezaho inkuru zitandukanye ndetse n'ibijyanye na tekinoloji bitandukanye. Murakoze, mugire amahoro y'Imana, tuzasubira ubutaha.